Indaya mwabonanye. Mbana n'ibiraya hano. Indaya. Indaya. Hari indaya Bikora nshyashya yaje mu ibisi we. gasante. Ah, indaya hari. Urabizi ntiwacikwa nawe ukunda indaya kubi. Ubwo turanyishyura. Ikibazo cyawe, ndarogotwa se? Njyewe ndarogotwa. Bene njuga. Wambaye imyenda yanjye. He needs some milk. Imyenda yanjye, imyenda yanjye. Nta kuntu bimeze. Indaya se ugiye he? Ariyo. Bosi. Bosi se nta bosi. Gute se nawe akura imiceri se? Vuga amafaranga y'amamiliyoni, andimo amamiliyoni. Sha, nanjye nari mvuye kumwishyuza hari. Barayaguhaye? Akareka. Bimeze bite? Ngo nzagaruke umunsi utaha nyine. Ngo hari utuntu Ibyo ntabwo arabimbwira, ntabwo arabimbwira we. Genda ubwo ubabaye kundusha nyine, gerayo. Ya ndaya mwabonanye. Mbana n'ibiraya Ya hano. ndaya. Indaya. Hari indaya Bikora nshyashya yaje mu ibisi we. gasante. Ah, indaya hari. Urabizi ntiwacikwa nawe ukunda indaya kubi. Indaya mbaya. Njye nyuraho nigendera gutya reka. Arahira ko tutazahurirayo. Uzi ukuntu papa yavuze? Nawe se ufite papa? Ehe, ngazayivura. Sawa. Sawa, nari. Nizere kandi. Gerayo nari. Aranyishyura ariko sawa. Nari bigerayo Ubwo rero. duhurire kwa Keza ya ndaya vuba. Eh, musore, ngo none se bimeze bite? Ibiki? Why are you gay? By'ukuntu uri kuza wiruka, uzi ko warunguye hejuru. Natakugwa hejuru. Nkugwa hejuru Ku gute? itariki 15 z'ukwa munani wanguye hejuru nkuguriza amafaranga, ati muhungu ndayagusubiza. Ikibazo cyawe, ikibazo cyawe, njye narakubwiye ngo nzakwihamagara, none utangiye kuza natanaguhamagaye. Ibite byawe? Bavuganye umunsi n'isaha ntereza kandi. Sasa si uri kubibona? Reka nkubwire, hano ndi mu dushinga, ndi mu dushinga. Iyo mishinga yawe ntabwo nyumva, ntabwo nyumva utaranyishyura mani. Itonde nkubwire umushinga nawe wabona ugiyemo. Hari deal nzima, uri kumva? Hari deal nzima. Wowe ngiye kukubwira udushinga, urahita wumva ko birimo. Urogotwa uranyishyura. Ikibazo cyawe, ndarogotwa se? Njyewe ndarogotwa. Bene njuga, iki cyaro tukibanyemo tukiziranye. Nuza hariya, nuza. Ya ndaya yo mu gasantere sinirirwa Mbana mbona uri n'ibiraya kuvayo. hano. Ibyo byabuzana. Bikora ibisi we. Buri munsi Indaya mutana mbaya. indaya, ariko wanze kunyishyura. Njyewe wambona ngura indaya, indaya. Sasa reka Njyewe nkubwire. mbwira gahunda, amafaranga yanjye ndayabona gute? Kuko ndashonje. Umva nkubwire, umunsi w'ejo izi deal nari ndimo hano mu gakayi aha do, ngo mwereke miliyoni, mwereke miliyoni, wowe uri n'umukene. Reka iyo miliyoni mani unyishyura. Wabona ugende. uhise ugenda ukamfatira umushinga, uri umushinga wo gushaka ibigurube nka bitatu. Ibyo by'ingurube bivane ku ruhande. Mbwira. Mbwira, ndabona amafaranga yanjye. Ahubwo ni ahantu wambwira agashinga nakura ahantu kari k'ingurube. We ndyoshya ryoshya, mbwira amafaranga yanjye ndayabona. Mbwira ahantu nakura ingurube. Bivuze ngo ufite amafaranga yo kugura ingurube ariko wanze kunyishyura. Ndi kuyashaka, harimo n'ayawe. Mbwira rero, amafaranga yanjye nzayabona ryari? Umunsi w'ejo. Ashobora umuntu w'umugabo. Narakubwiye ngo ibintu byose ngiye bari kuri gahunda. Ejo Umunsi sangahe? Ejo nzakwihamagarira. Bizaba bikiri no ku manywa, izo ndaya zaba ushaka uzazigura. Ibintu byo kuvuga ati ejo ku manywa, we mbwira isaha. Iyo suzi indaya igihe ziba zidakorera, ziba zifite bose abagabo, nzaba naguhamagaye. Uri kumva, umunsi w'ejo. Abagabo aho basezeraniye niho Do. bahurira. None se uyu nguyu muhuye uvuye hano, uri kumva, uyu muhuye uvuye hano? Rero uri ureba nk'agahuza. Uriya, ariko ntukansebereze abakozi. Uriya uzi ukuntu afite, uriya mukozi ndamukunda, ariko umunsi Wabuzwa n'iki kumukunda nawe agura indaya nkawe? Se twaje komeza. Naribi, ariko singura indaya, ku kantu kavane mu mutwe, uri kumva? Singura indaya, ahubwo mwebwe Mbwira. b'abatindi nimwe. Ubwo rero gahunda n'ejo. Gahunda n'ejo, njye nzakubwira. Bitarenze saa 6. Saa 6 se indaya nibwo tu Ubu ngiye kurara. Ariko ejo saa 6 sinzi ko nabwiriwe. Ndapfuye, ndi guti. Nzakubwira, wowe genda, genda. Ndi kunyamashaza. Kakomeze agashinga kanjye, nkomeze nkasoze. Ngaho guma mu mishinga yawe. Ariko uzarebe ukuntu umbwira indaya nzi, oya, nako uze kugira. Turaziranye. Oya, ntabwo njya mu indaya Mbana n'ibiraya hano. Turaziranye wewe. Ukora ibibi. Ukunda indaya kubi. Indaya Oya. mbaya. Ntabwo njya mu indaya. Uri nka so. Iki wabona nakanaguhamagaye wa gicucu. Njeje gusa hajya hasize ko ari njye mukire muri karitsiye. Ngati ndabamari ubuse nkozikira, ariko wajya kwirebera indaya. Mbana n'ibiraya hano. Kinga we niduhura nta kintu azambwira we. Uyu munsi nari navuze ngo nanyishyura ndigurira indaya. Bikora ibibi we, indaya mbaya. Anjye kugura indaya, ariko niduhura nzamwica. Indaya we, indaya iryoshye. Jesus is Lord. Oya, ntabwo ari njyewe. I don't want peace. I want problems always. Shyashya ninjye wari wakabari. Uwo mukobwa uri mu warawo aho ngaho wari uri kugira ibiki? Aha nta mukobwa urimo. Nta mukobwa wa umwana wa karitsiye mushyashya uramunanze. Ase weho. Ntabwo nakomeza kukuvugisha, ndarama. Hagarara aho ngaho, tureshye, tureshye pe. Umwana gutya amafaranga wa mungana, nyishyura bawe, nyishyura kwanza. Wicumbye ku mwana mushyashya, nyishyura. Watuje amafaranga. Uranyishyura, ntabwo unyishyura? None se do watinze, mbona bibaye nabi, numva umubiri uranze, njya hano kuri uyu muntu. Bivuze ngo ni amafaranga ufite? Nayo. Wambaye imyenda yanjye. He needs some milk. Imyenda yanjye, imyenda yanjye, imyenda zitera umwaku.